Tanyira mirimo mu mirimo nakoze ndi umuganga ariko guhera mu mwaka w'ibihumbi bibiri nagiye no mu mirimo ya politiki ubu uyu munsi nkaba ndi mu kiruhuko cy'izabukuru kuko wari ubimbwiye mbere ukibibaza kuko ushatse kumenya iyi nkuru ya jenoside wanayituruka kuri ukayituruka ku gihe cy'ubukoroni kuko nari ndiho nubwo yenda ntamenya inkuru y'icyo gihe nk'uwari uhari ariko navutse muri icyo gihe cya mbere ya 59 ku buryo ibyabaye cyane cyane muri Repubulika ndetse no guhera Repubulika ya mbere n'iya kabiri nari maze kugenda nkurikira ndeba ibibera mu Rwanda uko rero byahindutse byagiye bihinduka nyine kuva icyo gihe cyose ariko kugira ngo noneho bishyira jenoside navuga ko twatangiye kubibona cyane nko mu myaka navuga ya 88 myaka ya 88 mu gihe hari muri Repubulika ya kabiri ku ngoma ya Habyarimana wavugaga ubumwe n'amahoro wavugaga ko umunyarwanda wese afite uburenganzira bungana ariko mu bikorwa ntibigende bityo ndetse n'abanyarwanda bari hanze basaba batari ko turashaka kugaruka iwacu dore tubaho mu buhungiro turi impunzi atireka dati ibyo kugaruka byo ni mu byibagirwe ibyo muri icyo gihe nibwo twatangiye kugenda twumva ngo ndetse hari abantu b'abanyarwanda b'impunzi bari hanze twari tunabazi bamwe bari nabo mu miryango yacu sinavuga ngo nibwo twari tubimenye ariko nibwo batangiye kongera kuvuga ko bashaka kugaruka iwabo muri icyo gihe rero Habyarimana wabonaga ko atangiye kugira ikintu cy'ubwoba ndetse cyo gutangira no kureba nabi abatutsi bari mu Rwanda kuko yumvaga yuko niba hari umututsi w'impunzi uvuze yuko ashaka gutaha ubwo agomba kuba yabigiye inama hari n'uri hano niko mbikeka kuko guhera muri iyo myaka hatangiye kuza ibintu by'icyuka FPR itangiza intambara tariki ya mbere y'ukwa cumi muri 90 guhera rero icyo gihe ibintu byagenze nabi ku witwaga umututsi wese wari mu Rwanda kuko batera nakubwira nk'akantu kabaye muri iryo ijoro ry'uwo munsi kuko twe twari twiriwe iriya muri Gitarama hari muri Mukingi icyo gihe niko yitwaga ubu ni muri Ruhango tutashye nijoro twari twagiye gushyingura umubyeyi wo mu batisimu w'umugabo wanjye turataha turi mu modoka yacu tugeze hariya ku giti cy'inyoni dusanga bariyeri nibwo bwa mbere za bariyeri zari zitangiye icyo gihe tuhasanga bariyeri abasirikari batuvana mu modoka mbese baduhutaza bati mushyire amaboko hejuru baradusaka tugira ubwoba tutese habaye iki urumva twari twiriwe mu gushyingura ntitwari twakurikiye noneho ndetse batangira no gushaka kudusaka ku mubiri ndavuga ntari kuri n'ibiki mbonye noneho ngo nibitari buzabibona
mbese ubona bafite umujinya turumirwa turataha tugeze muhira twari twageze mu masasita y'ijoro bageze aho baraturekura tugeze muhira dusanga abana baracyicaye abana baratubaza bati umuntu witwa Kigeri muramuzi urumva ntibari bazi Kigeri umwana wacu mukuru cyo gihe muri 90 yaragize imyaka 10 ati bati uhitwa Kigeri muramuzi ko abandi banyeshuri ku ishuri badutukaga bakaducira mu maso bavuga ngo Kigeri yaduteye ngo kandi ngo umuntu ngo ababyeyi banyu baramuzi tuti ntawe tuzi mbese urumva no mu bana byari byahageze abana bigaga muri Kankigali hariye twe twari dutuye Nyamirambo guhera uwo munsi rero habaye ikintu cy'urwikekwe no hagati y'abakoranaga hagati y'abaturanyi itariki enye z'uko kwezi kwa cumi ziko ari bwo bafunze ibyitso ndetse uwanditseho ko ari umututsi wese yagendaga wajya ku kazi ukabuzi yuko uri bufungwe ku buryo twagendanaga agatenge mu modoka tukagendana uzi yuko uri bufatwe uko byagenda kose ubwo guhera rero icyo gihe ibintu byagiye bikura bigenda bikura ariko bigeze muri 91 ubwo abanyarwanda bari bamaze iminsi abatarumvaga ubutegetsi bw'ishyaka rimwe rya MRND ryari ririho basaba ko haba impinduka igihugu kikayoborwa n'abanyarwanda bose buri muntu wese ubishoboye akaba yabigiramo uruhare Habyarimana yari yarabyanze cyakora perezida w'u Faransa aza gutumira inama ya francophonie yabereye Rabole ibyo byose mwarabyumvise iyo nama niyo bavuyemo rero abaperezida benshi ba Afurika babategetse ko bagomba kwemera amashyaka menshi ko ariyo demokarasi Habyarimana yageze ino ati babandi muhora muharanira iby'amashyaka menshi noneho ndabyemeye guhera icyo gihe rero amashyaka yahise avuka rwose cyane ariko yakomeye ya mbere navuga MDR kuko MDR kera yari yarahozeho ariko yaravuyeho Habyarimana yarayivanyeho ubwo rero habayeho MDR noneho itakigeretseho parmehutu havuka iyo MDR nubwo bamwe mu mikorere bagaragaje bwa buparmehutu ariko ubundi yari yavutse ari MDR Mouvement Démocratique Républicain ko nicyo byari bivuze havuka PSD havuka PR havuka PDC ndumva haravutse na PSR PD yavutse nyuma yavutse hari mu mwaka wakurikiye nko muri 92 ayo ngaya ne niyo yavutse muri 91 niba ntibeshya ariko ndumva ariko byari bimeze amashyaka rero amaze kuvuka yatangiye gutekereza abari bayayoboye bati nyamara twishyize hamwe twagira ijambo twabona uko duhangana na MRND ya Habyarimana bishyira hamwe cyane cyane MDR PSD na PR niyo yari abikomeyemo ariko na PDC nubwo ari ifite abayoboke bake ariko nayo yakoranye nabo yakoranye nayo biyita Force Démocratique de Changement FDC kugira ngo bajye bavuga bafite ijwi ryumvikana ariko ntabwo byabahiriye cyane kuko uko bafatanyaga bashyira hamwe niko na MD bambe MRND nayo yashatse abandi barema andi mashyaka za CDR n'utundi dushyaka dutoya niba ari parekwa hari udushyaka twinshi twageze muri 11 hari na pekwa nayo yaje kuvuka ayo mashyaka rero hari ayari ku gice cya MRND hakaba n'utundi yenda nka tubiri nka PDI
sinibuka n'irindi yarabogamiye kuri ya FDC kuri abo mbese bashaka impinduka bashaka na demokarasi nyayo muri uriya mwaka rero w'icyenda na kabiri ubwo ayo mashyaka yaramaze gukomera nibwo yashatse kwabaho na guverinoma ihuriweho n'amashyaka yose bati premier ministre agomba kuva mu ishyaka ryacu ndetse Habyarimana arabasuzugura ashyiraho Sylvestre Nsanzimana wahoze ari rektori wa université amugira premier ministre ayo mashyaka yibumbiye hamwe ntiyabyemeye yahise yigaragambya ati bati ntabwo tumushaka baza gushyiraho Sengiyaremye ubwo nari nteshagujwe kuko twakundaga kumwita Sengimasi ni Sengiyaremye Dismasi mbese twarayateranyaga akaba Sengimasi Sengiyaremye Dismasi rero ayo mashyaka yari yamukundiye yuko we ari wa wundi bitaga ngo ni modere ko atabogamira ku buhutu cyangwa ubututsi ko ari umuntu w'umunyakuri w'umunyabwenge kandi ukunda demokarasi ni nawe wamaze igihe kuko ndumva yaramazeho byibura nk'imyaka ibiri kugera muri 93 ariko nawe baje kumukuraho mu ishyaka ryari yavuyemo MDR niho habuze ubwumvikane bashaka kwavaho babonaga abogamira cyane kuri MRND bakabona ibyo bamwifujeho ntacyabagejejeho ubwo hahoraga rero haba n'imyigaragambyo muri iriya myaka habaye imyigaragambyo cyane ubwo uribuka ko ari nabwo hari hatangiye iriya mishyikirano ya Arusha muri 92 ikimaze kwemeranwaho cyose yamashyaka akishyira hamwe ati bagomba kubishyira mu bikorwa ati bati bibyemejwe bemejwe ko hajyaho guverinoma ihuriweho n'amashyaka none dore Habyarimana ntacyabikoraho ubwo hakaba habaye nk'imyigaragambyo cyangwa hakaba hishwe bataye kuko jenoside burya yatangiwe n'igeragezwa bakababishe babaturage biriya muri Ngororero babatutsi yewe n'abahungiye kuri paruwasi ya Muhororo bakabakurikirayo bakajya kubica batwikira abo mu Bugesera ubwo icyo gihe ayo mashyaka yose agahamagarana tugakora imyigaragambyo ndavuga tu kuko nanjye hari imyigaragambyo myinshi najyagamo iyo nabaga ntari kwizamu kuko icyo gihe nakoraga kuri CH kananigisha abanyeshuri b'abaforomo ubwo muri icyo gihe ndatekereza yuko ayo mashyaka uko yumvikanaga yose yabaga bibona ko MRND idashaka kurekura nubwo yarishyizeho akandi kanyuguti kade noneho aho kuba MRND ngo iba MRNDD ngo ni MRND ivuguruye ariko nta kintu yivuguruyeho yarakomeje ikora uko yari isanzwe ikora muri 93 rero habaye ibintu bibi muri ayo mashyaka kuko ndibuka ko nko muri Parti Liberale buriya Parti Liberale yari iyobowe na mugenzi Juste rwose ariwe twatoye ariwe perezida wa Parti Liberale ariko mugenzi akaba yari umuntu uvuga uzi no kuvuga cyane uzi gusobanura uburyo Habyarimana yadindije igihugu uburyo Habyarimana akora amakosa menshi ariko umunsi umwe mugenzi yaje guhinduka kuko mbere kubera ayo magambo yavugaga Parti Liberale yamutanze ngo abe ministri w'ubucuruzi kuko hari umwe wari ministre wa PL kuko igihe cyarageze bashyiramo abagize ayo mashyaka babashyira muri guverinoma uwitwa Mbonampeka wari ministre w'ubutabera aza kudemisiyona
noneho Parti Liberali iraterana yemeza kuwitwa nta mabyariro nawe wari warize droit abari bo ba ministre w'ubutabera noneho kuko yari ministre w'ubucuruzi bati ubwo mugenzi ari umucuruzi yarasanzwe ari umucuruzi abari uba ministre w'ubucuruzi Habyarimana aramwanga amashyaka nanone araterana bati we wakwanga umukandida ishyaka ryaguhaye ufite ubuhe bubasha ko twumvikanye ku ishyaka ari ryo rizajya ritanga umukandida ujya muri uyu mwanya nundi noneho umunsi umwe twumva ngo mugenzi yatumiwe iburayi mu Bufaransa aragenda icyo yakozeyo nta ukizi ntawe yigeze abibwira ariko yagarutse yahinduye imvugo ndetse anageze ino Habyarimana ahita yemera ko mugenzi aha ministre w'ubucuruzi yari yabyanze rwose n'amashyaka yakoze inama ndumva icyo giye inama yarabereye Nyamirambo bati ntabwo biriya bintu tubyemera ko Habyarimana yanga perezida wa Parti Liberali ngo abe ministre nta burenganzira abifitiye noneho agarutse avuye muri urwo rugendo yaravuyemo Habyarimana ati noneho Parti Liberali nta kibazo mushobora gushyiramo mugenzi nazarahire mugenzi baramurahije na namabyariro aba ministre wa justice noneho ubwo byari bigeze nko mu mezi kwezi kwa cyenda cyenda na gatatu gutyo muri ayo mezi rero nibwo ni Burundi habaye kwica president Ndadaye mu kwa cumi ku cyenda na gatatu nyuma y'iminsi ibiri Ndadaye yishwe Karamira na mugenzi bakoresheje inama hariya I Nyamirambo n'ubundi kuri Tapis Rouge inama yayo mashyaka yose bayahamagaye yaje rwose amashyaka bagira ngo ari buvuge ijambo rihumuriza cyangwa rivuga riti ibyabaye I Burundi turabigaye ariko twebwe turi mu Rwanda ariko siko byagenze ari diskuru ya mugenzi ari diskuru ya Karamira Frodoir Karamira muri MDR baravuze bati umuhutu witwa Ndadaye yishwe Burundi mumenye ko umwanzi w'umuhutu ari umututsi aho ari hose guhera uyu munsi mumenye ko hutu ariyo power ari ifite power niko hutu power yavutse iyo meeting mwabwo mwari muyirimo na ngewe sinari nyirimo nari Burundi na harakazi naye nagiye yo mu kazi nari narahinduye naravuye hariya kuri CHK nari nsigaye ndi umuganga w'Abanyamerika mvura Abanyamerika ubwo bari baranyohereje I Burundi ariho nkora abantu barampamagara bati uzi ibyabaye mugenzi na Karamira dore ibyo bavugiye kuri Tapis Rouge I Nyamirambo turumirwa ubwo guhera bukeye amashyaka yacitsemo ibice ari MDR yacitsemo ibice bibiri hajya icyo gice cya Karamira ubwo Karamira nayo bari bamwijeje ko agiye kubona isoko ry'ibintu byose yacuruzaga akaba ari uzajya bifurunisa elektrogazi ubwo ne wasa uyu munsi cyangwa se wasake cyangwa yarafite za kenkayori afite ari umucuruzi nawe bamwemereye rero isoko ko nta wundi bazariha na mugenzi bamwemereye kuba ministre ariko kandi ko nta yarafite uruganda rukora aya matube ama PVC bati nta kizasubira kuva hanze ibyawe nibyo bizagurishwa aha mu Rwanda urumva barabaguze bahita rero bahinduka batyo kubera ifaranga ariko iyo mihindukire urumva ndetse twabari mu Rwanda turabireba tukabona abo bantu babiri ubundi bigishaga amahoro bigishaga uburenganzira bwa muntu bigishaga ko umunyarwanda akwiye kuba umwe babaciyemo ibice bibiri ni iyi genocide yashobotse cyane ku bwanjye kubera izo power zavutse uwo munsi mu kwezi kwa cumi
mu kwezi kwa cumi muri 1993. Muri uko kwezi kandi uribuka ko ari nabwo amasezerano yarusha yari yashyizweho umukono itariki enye z'ukwa munani 1993. Ubwo rero mu gihe twari tuzi yuko amahoro agiye kugaruka ndetse n'ubwo nari narasabye ako kazi ko kujya gukora i Burundi kugira ngo mbe njyanyeyo n'abana kubera ubwo batwari dufite tubona ibintu bibera mu Rwanda habaga za bariyeri buri munsi haba iyicwa haba itotezwa hari ibintu bibi byinshi muri iriya myaka yose uwitwa umututsi rwose ntaho yarari ku buryo umuntu wese yumvaga ntawaryamaga ngo asinzire azi yuko indangamuntu ye yanditswemo ko ari umututsi iyo tariki kuko muyivuze ugomba ko ari tariki ikomeye kandi ifite ikimenyetso hari byabaye nyuma y'iryo jambo nyuma y'iryo jambo habaye ibintu byinshi kuko bukeye mugenzi yahise atumiza inama y'aba PR ariko yita abahutu power iyo nama rero aba PR basanzwe mu ishyaka benshi nibura nka 90% ntabwo bayitabiriye ariko mugenzi yabonye abayitabira kuko yanumvikanye na MRND imutiza interahamwe n'abayoboke ba MRND basanzwe muri MRND abambika imyenda ya PR umurongo se n'ubundi ntiwari umwe hari ikibazo ubu ngubu bose nk'uko ari kuse nk'uko ari nko kuvanga umutungo kuvanga umutungo na NM basaga n'abavanze umutungo mu byukuri ariko akagumya akavuga yuko PR ariye PR niwe wayishinze PR niye abajya kumva igice gisigaye bise noneho PR rando ko iyatakiri pe itakiri PR ko iye ari yizwi ariyo yanditse ugasanga nyine hari icyo kintu cyo guterana amagambo abandi bose bari basanzwe muri PR bagumye muri PR uretse bambe uretse mugenzi wakurikiwe na nta mabyariro wakurikiwe n'abandi bakeya cyane ubundi abenshi bagumye muri PR bari basanzwemo ubwo yahise atangira rero kuko PR yari irimo itegura ikora amatora mu gihugu hose ari amatora y'abari kuzaba bashoboraga no kuba ba burugumesitiri abashoboraga kuzazamuka bakazaba abadepite ubwo yakoraga amatora iturutse hasi ugasanga noneho aho bagiye gukoresha amatora noneho na mugenzi arirutse agiye yataye amatora arasheshwe abandi baterekada bataya niyo yemewe urumva habayemo rwose ikintu cyo kugongana cy'abayobozi bose bari basanzwe bayoboye PR none zibaye ebyiri kandi zose zitwa Parti Liberale nta nama yigeze ibaye ngo murebe niba Habyarimana hari uwo arekonesa ari rando na mugenzi kugira ngo wenda muhite mukompima muvuge muti nta umva icyo gihe ibintu byari vuruguvurugu kereka niba hari icyo naba ntibuka neza ariko uko byagenze muri ayo mezi makeya yakurikiye ndumva nta kintu kuko mu by'ukuri na ahubwo amasezerano yarusha niyo yabaye nk'abikemura kuko mu masezerano yarusha bari bemeje yuko uzaba premier ministre ari Twagiramungu kandi Twagiramungu yari muri cya gice kindi kitajyanywe na Frodouard kuko ubwo nakubwiye ibya PR Twagiramungu we yari ku ruhande bise amajyogi hari abo bitaga amajyogi aribo ba Twagiramungu hakaba nabo bajyanye na Karamira bake cyane ubu sinakubwira ngo banganaga batya ugereranije mu mibare ariko urebye MDR yasigaye ari iyo ku ruhande rwa Twagiramungu noneho no muri ari amasezerano
kuko bari baravuze abazaba ba ministre abazaba abadepite abazajya mu nteko ishinga amategeko ubwo abari baratoranijwe n'ubundi bari bazwi kandi bari basigaye muri cya gice bitiriye icyarando cyaranduware ndasingwa barimo baniyo yita barimo banyemazi premiani bari harimo abantu bari batari kujya muri iyo power ya mugenzi ntabwo rero higeze nta nama yari igishobotse hagati ya mugenzi n'icyo gice kindi abandi twari dusigayemo hagombaga rero kuba kujyaho guverinoma y'inzibacyuho ndatekereza ko yagombaga kujyaho itariki 5 z'ukwa mbere 94 itariki 5 guverinoma ntiyajyaho barategereza kwijyaho nakubwo habaye batumije inama nabo bagombaga kujya muri guverinoma bose kuko bari basanzwe baremeranyijweho baragenda bageze mu nteko ishinga amategeko niho imihango yaberaga RPF yari yaraje babandi 600 bari mu nteko abagomba kuba abaministre abagomba kuba abadepite nabo mbese abari muri politique nabo bari bahari witeguye bategereje kwinjira muri guverinoma y'inzibacyuho twageze muri 94 mu kwa mbere ubwo Habyarimana twese twari ku maradiyo ku mateleviziyo dutegereje ku guverinoma y'inzibacyuho igiye kujyaho tugiye kubona tubona Habyarimana ararahiye arangije afata inzira aragenda abantu bayoberwa ikibaye kuko yagombaga kurahira yarangiza akarahiza n'abandi bageze guverinoma ubwo yahise yigendera guverinoma ntiyajyaho bibaho haba amagambo ndetse ndumva ubwo kuko hari imishyikirano ya Arusha ari abari bayiyoboye na UN ndetse ndumva yaragize icyemezo ifata muri icyo gihe ivuga ko ibyo Habyarimana ariho akora mu Rwanda bitemewe ko agomba gushyiraho guverinoma y'inzibacyuho arongera arayitumiza ku yindi tariki ndumva yari nk'itariki 16 ari z'ukwa mbere ntabwo nibuka neza sinibuka amatariki neza ariko ndumva ari muri ayo matariki baritabiye bagezeyo hariya ku nteko ishinga amategeko basanga interahamwe zabambiye ziti harinjira MLND gusa urumva n'ubundi ni Habyarimana wari wabyoruganije nk'ubwo rero iyo nk'ibyo byabaga muri uyu mujyi wose wa Kigali nakubwiye ko twe twari dutuye i Nyamirambo niba twari mu mujyi twaje mu kazi ubwo twe twakoreraga noneho ku ivuriro ryacu kuko nari narasezeye muri leta ivuriro ryitwaga Bon Samaritain bakunda kwita kwa Gasasira niho twavuriraga nkagumya nkavura n'Abanyamerika kuko na hano iyo nabaga mpari nabaga mfite ibiro hariya muri ambasade y'Abanyamerika mbavura ubwo urumva twakoreraga mu mujyi dutaha i Nyamirambo tugasanga bariyeri hariya bita ku Gitega waca ruguru ngo ujye kuzenguruka kuri Saint Paul ugende unyure Avenue Paul VI utunguke mu Biryogo ukaza gusanga yenda naho aho umuhanda utungukira bashyize indi bariyeri cyangwa se bayishyize Nyamirambo ruguru imbere yahitwaga Cosmos mbese ugasanga kugira ngo uzabone inzira itaha ku buryo hari n'igihe twavaga ku kazi tugataha igitarama twarakodesheje icyumba ahantu muri mu gahome k'ababikira iruhande mbese kuri diocese kuri paruwase neza hari Kabgayi ntabwo nibuka oya twabuze naho dutaha oya abana twari kumwe twari twarabazanye abana bigaga hano ubwo nabo twarabajyanaga tukabazindura nka saa 10 ya mu gitondo kugira ngo batangire ishuri saa moya hano i Kigali mbese iriya
kiriya gihe cyari gihe kimeze nabi cyari gihe kimeze nabi umuntu wese afite ubwoba nta mutekano ariko ntabwo ntakubeshye nyuma y'isinywa ry'amasezerano ya Arusha ntabwo twatekereje ko jenoside kibaye mbere bakica abatutsi mu Bugesera bakibica hariya ku muhororo twari tuzi yuko bashobora kwica abatutsi ariko FPR imaze kuza bari hariya mu nteko ishinga amategeko ndetse sinza abanyamakuru babajije Kagame icyo gihe yarataraba president bati ntabwo buriya mufite ubwoba yuko bariya bantu banyu 600 bazabica atoya ati nta bwoba rwose dufite atahubwo ati jyewe ikinteye ubwoba ati nuko bazagerageza gushaka kubica ahubwo bakabereka aho babera akaga ku buryo twumvaga natwe dufite iyo confidence tuvuga tuti ibyo ari byo byose ntacyo tukibaye nubwo ni nacyo gituma rwose nagarutse mvi Burundi ngaruka kandi twari tumaze hafi umwaka wa 93 tuba muri ibyo byo kujya za Kenya tukagaruka tukajya Burundi tukagaruka tuvuga ngo ubwo yenda bishobora kuba tukagenda tukongera tukagaruka mbese hari abantu benshi bahoraga bahunga bongera bakagaruka kuko twageraga muri ayo mezi ibyo ari byo byose yabanjije jenoside twumvaga ntabwo batugifite twumvaga Habyarimana twabonaga ayo mashyaka yaramujegeje bihagije yaba FPR yaba aya mashyaka yari aha mu gihugu twumvaga nta mbaraga bakongera kugira zo kwica abantu rero barasubitse bati interahamwe musanga ziri kwinjiza gusa MRND nuko birongera birapfuba ya guverinoma y'inzibacyuho ntiyajyaho mbese biragumya birazurunguturana bakavuga ngo noneho bazaza iki gihe n'iki noneho byongera gusubira rero mu masezerano ku buryo ribuka ko noneho itariki 6 z'ukwa kane nyine igihe Habyarimana yaraswaga yaravuye i Dar es Salaam noneho kubyemeza no kubisinyira ko rwose noneho bidapfa bidapfusha agiye gushyiraho guverinoma y'inzibacyuho ubwo ngo kuko byarangiye rero kuko apfuye bahise birara mu batutsi barabica batabatutsi nibo bishe Habyarimana.